Nubwo bamwe mu basitari hirya no hino ku isi uzasanga bafashe icyemezo cyo kudashyira abana babo hanze yewe rimwe na rimwe, bamwe bakanisha ko bababyeyi mu gihe runaka. Ku rundi ruhande, hari abasitari uzasanga umwana we kuva yamutwita akomeza kumusangiza abakunzi amafoto agiye atandukanye y'uburyo amwiteguye, yamara no kumubyara bikaba akarusho. Mwai kazi ku IBICU TV, aho uyu munsi twagutegura urutonde rw'abana b'abasitari Nyarwanda icumi bamamaye bakiri bato. Urukari urutonde twakoze dukurikije imibare y'abakurikira umwana ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko Instagram ndetse n'izina ry'umubyeyi we muri rusange. Njye nitwa Incwii Ninabeza, reka ngusabe gukora subscribe hano ku IBICU TV niba utarabikora kugira ngo ujye ubona byinshi bitandukanye dukomeza kunyura tukugezaho buri munsi. Umwanya cumi w'abana b'abanyarwanda bamamaye bakiri bato turasanga nkunze ineza Ayan, umwana w'umukinnyi wa filime Nyarwanda ukunzwe n'abatari bake, Sura mutoni ndetse na isa nkunzimana. Uyu mwana umaze igihe kitari kinini ageze ku isi nubwo afite amukurikira barenga igihumbi ku rubuga rwa Instagram. Undi mubare munini nawo muzi no muri filime nka Seburikoko, filime agaragaramo yitwa Mamara. Ndetse kandi nk'uko nabikomeje haruguru, mauno mwana akaba ari umutoni wamamaye mu gukina filime ndetse na isa nkunzimana. Aba bombi bakoze ubukwe tariki 15 z'ukwezi kwa 9 2019. Ubukwe bwabo kandi bubukwe bubereye ijisho, aho bagenzi b'uyu mugore bakina muri filime Seburikoko baje no kumugabira inka. Nubwo mbere bakora ubukwe ariko nanone bari barabyaye n'umwana wabo w'imfura bakanga kubishyira hanze, nyuma gato baje kubyemera ndetse nayo baramwerekana. Nuko benshi banishimira uburyo anagaragaye neza muri filime ya Seburikoko, aho bamwe batebyaga bati umwana ni nka nyina. Naho ku mwanya wa 9 w'abana bakomoka ku byamamare Nyarwanda nabo bamamaye bakiri bato turasanga umuhungu wa DJ Pius ndetse na Andre Umulisa. Uyu mwana wa bombi bise Abriel yuhiruka buza we ku rubuga rwa Instagram akurikirwa n'abarenga 2,258, ni mu gihe Andre Umulisa ndetse na DJ Pius wari umugabo we ku munsi wo ku itariki 25 z'ukwezi kwa 7 2014 agana ku isaha 10:25 aribwo bibarutse umwana wabo w'umuhungu uyu bise Abriel. Nk'uko icyo gihe byagaragaye kuri Instagram ya DJ Pius, nubwo abashyingiranwa ibintu byemeze neza mu mwaka 2018 nibwo byatangiye kuvugwa ko Andre Umulisa wahoze ari umugore wa DJ Pius yaba yahukanye nyuma y'uko urugo rwabo rwari rumaze iminsi irimo umwuka mubi. Aba bombi batangira gukundana bahuriye mu kabari aho DJ Pius yakoraga akazi ko kuvanga imiziki mu gihe Andre yari MC. Urukundo rwanga rwagiye rukora kugeza nubwo bakoze ubukwe maze baza gusezerana imbere y'Imana mu kwezi kwa gatatu 2014. Batandukana baramaze kubyara uyu mwana umwe muhungu ariwe Yuhi Abriel Kabuza, akaba umwe mu bana bakomoka ku byamamare nabo bamamaye bakiri bato. Naho ku mwanya w'umunani w'abana b'ibyamamare Nyarwanda nabo bamamaye bakiri bato turasanga ubita bwa gafotozi urimo wakomeye hano mu Rwanda muzugiye Brazil. Umwana akaba yitwa Zane Muzogeye. Zane Muzogeye ni umwe mu bana ba Brazil Muzogeye n'umugore Lizette. Aho ku rubuga rwa Instagram akurikirwa n'abarenga 2,800, uyu mwana azwi cyane ku myambarire myiza ndetse n'uburyo iwabo batuma asa neza akagira swags. Ibintu abantu benshi berekana ko babikunda ubirebeye muri comment kuri post z'uyu mwana. Uyu mwana kandi ni umwe mu bana b'ibyamamare batigeze bahishwa na rimwe cyangwa se ngo ababyeyi babo batinde kuberekana, cyane ko n'ifoto ye ya mbere iri ku rwego rwa Instagram ari ifoto bafoto yashize amasaha make avutse. Si ibyo gusa kandi kuko na mama we akimutwite yakundaga gusangiza abamukurikira uburyo ari kumwitegura ndetse no kugeza uyu munsi. Ku rwego rwa Instagram hariho amafoto y'uko umunsi ku wundi agenda kuru. Naho ku mwanya wa karindwi w'abana b'ibyamamare Nyarwanda bamamaye bakiri bato turasanga undi muhungu w'agafotozi Muzogeye Brazil, akaba ari imfura ye witwa Muzogeye Zake Muzogeye ukurikirwa n'abarenga 3,377 ku rubuga rwe rwa Instagram. Bigaragara ko rukoreshwa n'ababyeyi be yakunze kugaragara mu maso y'Abanyarwanda cyane bitewe n'uko agira amafoto meza. Ibintu byumvikana ku mwana ukomoka mu muryango w'abafotozi nyine, ikirenze iyo mama we akaba ari umuyobozi cyangwa se muri rusange uyu muryango ukaba ari nawe nyiri Kibondo Studios izwiho gufotora abana, akaba ari handi usanga Zake ndetse na muri umurenge dusanzwe kumwanya munani akunda kwifotoza cyane kandi bakagira n'amafoto meza akunze gusangizwa n'abantu hirya no ku mbuga nkoranyambaga bigatuma barushaho kumenyekana. Naho ku mwanya wa gatatu w'abana b'ibyamamare Nyarwanda babaye ibyamamare bakiri bato turasanga Mukunzi Ethan, umuhungu wa Yannick Mukunzi ndetse na Iribagiza. Mukunzi Ethan ukurikirwa n'abarenga 2,292 ni umwe mu bana b'ibyamamare Nyarwanda bamamaye bakiri bato bitewe ahanini n'uburyo papa we Yannick Mukunzi ari umwe mu bakinnyi b'umupira w'amaguru mu Rwanda bahanga kandi banakunzwe na benshi. Ahanga akaba ari hahandi usanga ko Yannick Mukunzi afite abakunzi benshi kandi akaba akunze guposta inkuru n'umwana we ku mbuga nkoranyambaga biri mu bituma yaba umuhungu we ndetse n'umugore we nabo bamamara. Ubundi Mukunzi Yannick yasize nyuma amategeko n'umukunzi we yageze Joy ku itariki 20/2019 mbere yo kuza kwerekeza muri Sweden bemerana kubana nk'umugore n'umugabo imbere y'amategeko. Aho kuri ubu babana ndetse na Yannick yarutse kubajyana i Burayi ahakina umupira w'amaguru kubana nabo.
kumwanya gatano wabana byamana nyarwanda bamamaye bakiri bato uturabusanga umuhungu mwiza cyane ufite umubyeyi w'umugore cyangwa se mama we wa mama mwitangaza makuru abesha mikigenza imfura ya Twanete niyo ngira uyu mugore akaba ari umunyamakuru w'ingu muri radio zikunzwe na mu Rwanda KSFM abesha mi ukurikirwa n'abantu barenga 2301 ku rugo rwa Instagram gusa nani umwe mu bana byamana mu Rwanda bamamaye bakiri bato cyane ko nyine yasanze mama wa umwe mu bagore bari bakunzwe kandi banamaye mwitangaza makuru yana mu Rwanda aho umwana byamworoheye cyangwa se nyine byoroshye kwamamara kwe bitewe nuko mama we yakunze kujya mu postinga kuva mu twita kugeza n'ubu ngubu Antoinette Niyongira cyangwa se nyine mama Shami n'umwe mu banyamakuru abagore bakomeye kandi babahangana mu Rwanda wakoreye ibitangaza makuru bitandukanye birimo radio na TV 10 aho kuri ubu bakorera mu bigano bikundwa n'abatari bake kuri radio ya Kiss FM na kumwanya ko nabana ibyamara nyarwanda bamamaye bakiri bato turasanga umukobwa mwiza cyane w'umuraperi Young Grace yise Diamant uyu mukobwa Diamant amata numwe mu bana ibyamara nyarwanda bifite umubare munini wikurikira ku muhoro nyambaga by'umwihariko Instagram aho kurikirwa n'abarenga 12 uyu mwana kuva mama yamutwita ngeze no ngubo yakuze yakunze kumwerekana ku mbuga nkoranyambaga sendetse icyo gihe abari nabwo mukorera kuri Instagram iyo vuta sanga umare munini wa followings akiri mu ndya nyina ubundi mu gitondo cyo kwitariki 24 z'ukwezi kwa 8 2019 ndibwo amakuru yo kwibaruka kwa Young Grace yagiye hanze ibingi by'abanyuma ya mes 9 uyu mwana ategeranyijwe na matsiko avukira mu bitaro bya Gisenyi mu karere ka Rubavu nk'uko ibitangaza makuru byagiye bitangaza Young Grace ibarutse imfurayi na rw'ABANA uwoze ari umukunzi we ndetse biteguraga no kurushinga usa mwibaruka mbere ndetse n'ubukwe bwa bombi batandukana gutabaye uyu mukobwa mwiza cyane Diamant amata yavutse mu gihe mu minsi mike yari yabanje nyina ariwe Young Grace yari yanamuhimbiye n'indirimbo yise Diamant aho bavuga uburyo ki amutegereje amatsiko yibaza uko azaba ameze samaze no kuvuka Young Grace yatangiye ibiganiro bitandukanye ku rugo rwe rwa YouTube yerekana ubuzima banye muno n'umwana ibintu byatumye akomeza kugenda yamamara akiri muto nao kumwanya gatatu abana ibyamara nyarwanda bamamaye bakiri bato turasanga ineza era close ifra y'umuhanzi akaba n'umuganga Tom Close uyu mukobwa mwiza cyane akaba n'imfura y'umuhanzi ukunzwe n'abatari bacyano mu Rwanda Tom Close niyo mwana ufite abyeyi ibyamamara mu Rwanda ukukirwa n'abantu benshi ku rugo rwa Instagram akurikirwa n'abarenga 27 byose ubundi ku itariki 30 gushyingo 2013 nibwo uyu muganga akaba n'umuhanzi Muyombo Thomas uzwi nka Tom Close yashyingiranywe na Niyonshuti Andrew Tricia imbere y'Imana mu rusengero rwa Mutagatifu Etienne mu buryo go n'ibyishimo byinshi ndetse n'akanyamuneza Tom Close icyo gihe ni ubwo yari utwaye imodoka uyu n'umugore bagenzemo ni imodoka yagendaga amano babiri gusa ubukwe bwabo ni ubukwe bwitabiriwe cyane ndetse n'abageni aho bagiye banyura hirya no hino abantu bagendaga babereka ko babishimiye bapepera ko ni uko nyuma y'amezi atari make babana aho mbibaza kwibaruka imfura yabo ariyo bise umwana amaze kuvuka inshuti za visa Tom Close yaba bahanzi abacuranzi ndetse n'abandi benshi bafite bahure n'imyidagaduro kunze kujya basura uno mwana bakifotozanya maze kugenda abicuti n'abastari benshi bicuti za papa we bituma umwana akomeza kugenda nawe yamamara akiri muto no kumwanya kabiri w'abana byamara nyarwanda bamamaye bakiri bato turasanga umukobwa Bruce Melody yise Itaiwacu Brita kuko kuri konti ye afatanyije n'umuntu nawe witwa Aya Itaiwacu bagakurikirwa n'abarenga igihumbi Itaiwacu Brita we ku ruhande rwe bwite yanamamaye cyane bitewe n'uko papa nyine ari Bruce Melody nawe ari icyamamare none byakongera buryo Melody ari mu byamamare bikurikirwa n'abantu benshi hano mu Rwanda kandi akaba nakunze kwerekana umukobwa we bikomeza gutuma besha mumenya sibyo gusa kandi kuko no kuba rimwe na rimwe uyu mwana agaragara nko mu mavideo runaka nk'iyo yagaragaye mu mamaza umuceri wa Lucky Rice nabyo byagiye bituma akomeza kugenda mwana na benshi mu kiganiro Kate Idols cyatamutse ku itariki 16 Gicurasi na 15 kuri Kate Radio uyu muhanzi Bruce Melody nibwo yemeje amakuru yaramaze igihe kinini aho yiswe icyo gihe avuga yuko yibarutse imfura ibintu kandi byanabaye nyuma yo ku Melody yarabanje kugenda akomeza gutera utwatsi amazaga ibyo kubyara kwe akavuga ko atari byo ndetse agakana yivuye inyuma amakuru yavugaga ko yabana mu nzu n'umukobwa babyaranye abisobanura kuri Kate Idols Bruce Melody icyo gihe irabyemeye ko yabye maze atangaza ko umwana w'imfura ariwe Brita nyine yavutse ku itariki 12 Gicurasi 2015 ni ukuvuga ko afite imyaka 6 kugeza ubu ngubu nawe ku mwanya wa mbere w'abana b'ibyamara nyarwanda bamamaye bakiri bato turasanga abana b'umunyarwanda kazi Shadibu ababyiranye na Medisale uzwiho gutunganya amashusho y'abahanzi ku itariki 19 z'ukwezi kwa 3 2012 nibwo Shadibu wari ukibana na Medisale icyo gihe bibarutse umukobwa mwiza cyane imfura yabo maze amwita Sara Kaze Sahel ni mu gihe Sahia Keza Sahel ene bucura bwabo yavutse ku itariki 20 z'ukwezi kwa 8 2014 kuva abana bombi bavuka bakuzwe cyane gupostingwa n'ababyeyi babo bakapostinga ku mbuga nkoranyambaga ibintu byatumye bakomeza kugenda bamenywa na benshi ndetse bakanakundwa n'abanyarwanda benshi ariko by'umwihariko basanzwe bakunda n'ubundi ababyeyi babo
nubwo rero kuri konti yawe ya Instagram bigeze gufungurirwa baheruka gupostinga mu mwaka wa 2017 kuri ubu ntabwo ikone bakikoresha icyakora ko babyeyi baba postinga kandi by'umwihariko mama wabo akaba ari we muntu ukurikirwa n'abantu benshi biri mu bintu byatumye abana baza ku mwanya mbere urutonde rw'abana b'ibyamamare nyarwanda bamamaye bakiri bato uramutse ari undi mwana w'icyamamare nyarwanda ubu namamaye akiri muto tutavuze cyangwa se ndufite ikibazo igitekerezo cyangwa se n'inyunganizi byose bidusigire muri comment nitwa Incwii Ninabeza kora subscribe hano kuri cyuma TV maze ubona byinshi bitandukanye dukomeza kunyura tukugezaho ibihe byiza.